So if Kenyans don't see me in abanyakenya rero nibaramuka batambonye mu kazi ka presidence so kuvuga ko ntari mu kazi ahubwo nuko babimpisha ibintu muzambonamo bya presidence gusa ni ibintu baba bantumiyemo ariko mu minsi yashize nashoboraga kubijyamo nkabimenya ntagombye kubaza perezida cyangwa se nabandi babiteguye kuko nabaga nanjye ndi kureba uko babitegurwa ariko uyu munsi ni mumbona ntari mu kazi suko nyine ndagashaka nuko nanjye ntazi ibyo perezida agomba gukora uwo munsi mukuri rero byankomeriye mu kazi kanjye kubera ko ndahari ariko ntazi ikintu perezida ari gutegura the mountain is intact rega gasozi kari kurindimuka tugomba kuvuga ku musozi wacu ari ntatengurwa tugomba kuvuga ku musozi wacu ari ntatengurwa umusozi wacu ni ntatengurwa umusozi wacu ni ntatengurwa umusozi wacu ni ntatengurwa umusozi wacu wiswe Kenya nyuma yuko abanyakenya twese twari tumaze gusanga ariho mu rugi wacu rero tugomba guhagarika guca mu gihugu mo kabiri bitwajamo we must end ethnic balkanization. We are a community that is known for our hard work and resilience. Kuge turi umuryango ubeshwaho no gukora kwacu no kwihanganira ibibi. Ntabwo dutunzwe n'umuntu uri ku rwego rukomeye runaka. Twebwe turi umuryango utunzwe no kwikundanira mu mahoro. Turi umuryango utunzwe no kwizerera mu bumwe. Tukabumwe udashobora kugaburwamo n'undi wari wese muri iki gihugu cyacu cya Kenya. Ariko Rigathi Gachagua we ntabwo yizerera kuba mu gihugu kitagaburwamo kubw'amoko. Yizerera mu kwikunda yizerera mu kuvuga amagambo nka yakasuku ugukomera kwa kwizerera mu gushyigikira no gushyigikirwa n'abaturage bagaca komokamo kubwiye mpamvu rero nyakuba wa speaker tugomba kandi tugomba kweguza Rigathi Gachagua gataha in our right hands honorable speaker mu kiganza cyacu kiburyo nyakuba wa speaker kwazamuye ibiganza turahira twemera ko umuntu ari we wese uzatinyuka konona itegeko nshinga twese tuzahagurukira rimwe nk'abantu dufite inshingano tugomba kubazwa wenda mu nshingano zo kwemera kurinda igihugu cyacu ndetse no kukirengera ari no mpamvu tujye kubikora muri uburyo twohereza mu rugo Rigathi Gachagua nyakuba wa speaker na niyo mpamvu nabanje mbere gusenga nsaba Imana ngo inyungure ubwenge kugira ngo mbashe gukora igikwiriye kuruta gukora ikiri bukwiragire hose na niyo mpamvu nyakuba wa speaker uyu munsi mpagaze aha ku maguru abiri yanjye kugira ngo ndengere abanyakenya uyu munsi ndi hano kugira ngo nkore ikiboneye kandi gikwiriye kuruta gukora ikiza kumenyekana hose ndi hano kugira ngo nkore igikwiriye ku baturage ba Mount Kenya ndi hano kugira ngo nkore ikintu cyiza kandi kinini ndetse gikomeye ku baturage bose b'iyi Repubulika ya Kenya na niyo mpamvu nyakuba wa speaker nanjye nahagurukiye kugira ngo ndangururijwe mu kweguza Rigathi Gachagua nyakuba wa speaker this impeachment motion honorable speaker to end the balkanization of our country into ethnic fiefdoms under the kugira ngo duhagarike guca mu bice igihugu cyacu tugendeye kumoko y'abatuye agace runaka kugira ngo duhagarike inzira yamaze gucibwa ishobora kutuganisha mu ntambara tugomba kohereza mu rugo Rigathi Gachagua vuba na bwangu kandi bigakorwa uyu munsi kugira ngo duhagarike politike y'ivangura moko Rigathi agomba abandi badepite bari inyuma mu bitugu bye bakikiriza bati kujya mu rugo kugira ngo duhagarike umuco wo kudahana kugira ngo duhagarike umwiryane ushingiye ku nyungu za muntu bwite mu kazi kugira ngo duhagarike gukoresha umwanya ufite mu kazi nabi kugira ngo duhagarike gufata igihugu tukagishyira mu biganza by'abakire bakaba aribo bakiyoboza politiki yo kwikunda na ruswa iri ku rwego rwo hejuru mu biro Rigathi agomba abinyuma ye bakikiriza bati agomba kujya mu rugo kubw'inshingano zacu ndetse no kugira ngo natwe twishyire hamwe muri politike n'imiyoborere y'igihugu cyacu Rigathi agomba abinyuma bakikiriza batagomba kujya mu rugo kubw'ubuyobozi bukuru n'abari mu biro kugira ngo tubashe kwihanganira inshingano no kuzitwara tuzishoboye mu biro byacu dufite twahawe n'akazi Rigathi agomba kujya mu rugo kubw'ubumwe bw'igihugu kugira ngo tubashe kurwanira igihugu cyacu mu buryo cyera imbuto kubw'amahoro n'umusaruro w'igihugu cyacu tugomba kugeraho nta muntu tugabanyije mu ibice kandi tutagombeye kugwa mu rwobo twamaze kubona igihugu kimwe kandi ibendera rimwe kandi umuturage umwe kandi turi abaturage bunze ubumwe mu gihugu kimwe dukunda amahoro dukunda ubumwe dukunda gukorera hamwe muri guverinoma tugamije gukorera abo baturage bacu Rigathi agomba
abadepite bagenzi bari inyuma ye bakikiriza bati agomba kujya mu rugo rigata agomba ati nange bisimbe mu gishimangira rigata agomba gutaha. So my brother President William Ruto, nyakubahwa muvandimwe President William Ruto, mu kazi twakoranyemo niba haraho nagukoshereje mbabari rubyakire mu mutima wawe mbabari abo muri guverinoma mu kazi mu nshingano narindimo mu bikorwa bitandukanye cyangwa nkaba narahemukiye ariko ni ubyumve mu mitima yanyu mu mbabarire. We have in one way or another upset you, all wronged you, fight it in your heart, forgive me. If my spouse, birashoboka niba n'umugore wanjye mu kazi abamo ko kwita ku bana badafite ikirengera muri gahunda ze niba yarabahemukiye mu buryo umwe cyangwa ubundi, ni mu byiyumve mu mitima yanyu mutubabarire. Ariko turacyafite abagabo n'abagore bashoboye mu nzego z'ubucamanza kandi abo ndabizera, nizera ko bazirikanye kandi bafata mu mutwe itegeko nshinga ibyo rivuga kandi buri gihe bagakorera mu mugambi wo gufata inshingano ndetse n'ubushake bw'abaturage ba Kenya. The will of the Kenyan people. And if we are not careful, that will happen. In other words, we are doing. Nyamara niba tutitondeye ibi bintu biri kuba, mu yandi magambo turi gukora ibintu bitagamije neza ku gihugu natwe ubwacu tutitayeho. Kandi uramutse urebye uburyo ibi bintu byahagurukiwe mu mugambi wo gushyigikira kugira ngo beguze vice perezida wacu, urabona ko ijana ku ijana mu nteko ishinga amategeko hari abantu bagamije. Nimubanze murebe niba mu ntangiriro z'ubutegetsi bwa Ruto mu myaka ibiri ya mbere aribwo bwa mbere umukuru w'inteko ishinga amategeko mu gice cya Sena abashije guhaguruka akabigira ibyihutirwa akabwira abagize inteko ishinga amategeko ngo he kugira abagira aho bajya, timusiga intebe z'ubucamanza akabwira ngo mwe kugira aho mujya kubera ko hari ikintu gikomeye cyane tugomba kubanza gukora. Nyamara kandi twagize abana bacu bari gupfa hano mu mihanda, ariko ijambo nk'iryo ntabwo muri Sena bigeze barivuga. Erega twigeze tugira nk'uko nigeze kubivuga mu myaka yashize, twigeze kubona ubukungu bwacu burindimuka bwabaye inyanya ziponda ponze, twanyuze mu majye, twanyuze mu makuba akomeye, ariko nanone twigeze tubona inteko ishinga amategeko iterana kubwo icyo kibazo. Ndetse n'abasenateri ntibigeze baterana mu kuri babishyize ku mutima babyitayeho ngo baterane bavuge ko iki ari ikibazo cy'ikubagaho kigomba kwigwaho. Ariko ni mu ndebera uyu mwanya baravuze ngo mwe kugira ahandi hariho hose mujye tubanze dukemure iki kibazo. Ikigaragara ni uko twebwe nk'abaturage ubwo twaba tumeze nk'abari hagati y'umusare n'ikibuye gikomeye ubwato bugiye kugonga mu nyanja, twebwe turi mu mwobo tugomba kwirinda kugugwamo. Twebwe ubwacu turi abantu bikakaza kandi bakikanyiza twiremereza tukikubita mu gituza tuvuga ko dukomeye kandi turi abaremere b'igihugu, ariko nyamara ibyo twakagombye tukabyeka twebwe ubwacu tukabanza kwiyumva mu ipfunwe ry'ikitagenze neza, ariko tukabikora n'ubwenge tukanazirikana ko niba tutitonze dushobora kuyobora iki gihugu cyacu ahantu habi cyane ku buryo tuzisanga twebwe twugarijwe n'umubabaro ukomeye kandi tuzisanga twese turi muri icyo gikomere. Ariko ibi bireba abandi by'umwihariko abantu bari mu mwanya w'ubuyobozi bagomba kumva no kuzirikana ko nta bwoba bw'ingaruka bafite, nta bwoba bw'ingaruka k'ibyo bagomba kubikora mu bwizerane, kuko iki gihugu kiri gucibwamo ibice n'abantu batekereza ko bo bifitiye icupa ririmo igikoro n'icyuma. Niba abandi bashobora gukoresha icyuma cyangwa bagakoresha igikoro mu buryo babishakamo, ariko bagomba kubikoraho kandi bakanatekereza bundi bushya, kubera ko iki gihugu ntabwo kiri hariya kugira ngo cyononwe kandi gipondapondwe mu buryo babishakiyemo. Iki gihugu ni cyacu twese kugira ngo tukirinde ndetse tukirinde dusharirye kuko ni cyacu. And to protect jealously. The people of Kenya were being asked to give their views. Ndabizi ko abaturage ba Kenya hari aho basabwe kugira ngo batanga ibitekerezo bari kubabaza niba kuko vice perezida agomba kweguzwa, ariko babikoze biherekejwe n'impapuro zindega ibinyoma kandi babyandika babindegana ururimi rw'uburyarya n'ubucakura bukomeye ku buryo umuturage atari ku rwego rwo kubyumva. Ariko nyamara igitangaje ntabwo bigeze basigazamo umwanya wo kureka ngo nange nka vice perezida nange njye kubaganiriza no kubasobanurira ibyo ndegwa.
bityo bashobore nabo ubwabo gufata icyemezo ariko enable them make an informed decision. Ukuntu nkuzi na ukundi inyubako ikeye y'amabengeza inzi ikoreye finisaje neza nuriya nawe nuko uzikona inzu nziza iteye irangi ryiza kandi yavanzwe n'abantu babyigiye koko uzi gusanga ibikoresho usanganywe mu nzu bijyanye n'amabara n'imitako kimwe n'amarangi washyize mu nzu rwose ibintu ari mahwi. Oh, nari nibagiye kukubwira ahubwo ukuntu icyitwa imidite cyazengereje banyiramazu itesha umutwe yokanyagwa. Hari abantu benshi bakora ibi bintu ariko nta warusha truss wall painter, plafond, TV wall stands, design ku nkuta zo mu cyumba muri salon no hanze ku nyubako, kubaka za studio n'ibya partitioning. Hamagara aba bantu Trust Wall Paint 07 789 2354 21. Uretse ko wanabasanga mu nyubako ya TCB Hafia Centenary House rwagati mu mujyi wa Kigali, aha ngaha ni wabo w'ubugeni ni karibu. Ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze nanone nitwa bavuga neza Jonathan. Reka turebe muri Kenya igihugu ubu ngubu inteko ishinga amategeko imitwe yombi bari kurwana inkundura yo kweguza vice president w'iki gihugu. Inteko ishinga amategeko yamaze gutora yemeza ko vice president Rigathi Gachagua yeguzwa, nyamara kandi hakaba hari ibirego bigera mu 10 bamukurikiranyeho. Inkuru mu binyamakuru zitubwira ko abadepite bo mu nteko ishinga amategeko ya Kenya batoye ku bwiganze bashyigikira kweguza vice president wa Kenya mu birego bya ruswa aregwa. Abadepite kandi bakaba bashinja Rigathi Gachagua gukina politike y'ivangura moko no gusuzugura guverinoma. Gachagua hakana buri kintu cyose aregwa, akavuga ko nta kibi yakoze muri ubu bushyamirane bukurikiye kutumvikana kwe na perezida William Ruto. Kwa kabiri nimugoroba umukuru w'uyu mutwe w'abadepite yitwa Moses Watangura yatangaje ko abadepite 281 bemeye ko bemeje ingingo 11 yatanzwe n'umwe muri bo yo kumweguza, hanyuma 44 gusa nibo bayanze, 281 batora bayemeza, umwe niwe wifashe. Bisobanuye ko Gachagua wabaye vice president wa mbere wa Kenya uyu mutwe w'inteko ishinga amategeko wemeje ko yegura, umutwe wa Sena niwe uzafata umwanzuro niba asohoka mu biro. Gachagua arashinjwa kwigwizaho imitungo mu buryo bwa ruswa. Uyu mugabo akaba asanzwe n'ubundi afite umutungo munini, avuga ko nyinshi mu nzu n'ubutaka yashinjwe byari iby'umuvandimwe we wapfuye. Gusa abadepite benshi kuwa kabiri bavuze nabi izina rye mu nteko, bagaragaza ko bari mu ruhande rwa perezida Ruto mu makimbirane ari muri guverinoma. Iyi gahunda ya politike yatumye ibyifuzo bya rubanda rugowe n'igiciro kiri hejuru cy'ubuzima bisa n'ibijya ku ruhande. Uyu mugabo w'imyaka 59 uzwi nka Rigi G yavuze ko ibyo bamurega ari ibintu bidafite ishingiro, bigamije gusa guhindanya izina rye. Imyigaragambyo ikomeye kandi yiciwemo abarenga 50 yabaye muri Kamena yatumye hagaragara kutumvikana hagati ya Ruto na Gachagua. Mu kugerageza gusubiza abigaragambya, Ruto yirukanye benshi mu bagize guverinoma ye, arongera agarura bamwe muri bo, yongeramo nabo ku ruhande rutavuga rumwe ku ruhande rwa Raila Odinga. Mu kwezi gushize abadepite benshi bo ku ruhande rwa Gachagua bahamagajwe na polisi bakekwaho gutera inkunga imyigaragambyo, gusa ntabwo byigeze bigezwa mu nkiko. Mbere y'igikorwa cyo mu nteko kuwa kabiri, umutekano wari wakajijwe mu murwa mukuru Nairobi, abapolisi bari kugenzura imihanda mikuru yerekeza ku nteko babuza abaturage kujyayo. Gachagua yahaye akazi abanyamategeko bagera kuri 20 bo kumufasha guhangana n'iyi ngingo yo kumweguza nk'uko ibinyamakuru muri Kenya bibivuga. Mu kiganiro yaje guha abanyamakuru ku wa mbere, Gachagua yamaganye umudepite wanditse atanga ingingo yo kumweguza mu nteko, avuga ko ari ingingo ikojeje isoni. Iyo ngingo irasobanura impamvu 11 zo kweguza Rigathi Gachagua, zirimo kuvuga ko yigwijeho imitungo ya miliyari 2 z'amashiringi ya Kenya, ubwo ni ukuvuga miliyoni 41 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu buryo budasobanutse mu myaka 2 ari ku butegetsi. Gachagua yavuze ko ibyo byose ari ibinyoma bigamije kumusebya kandi ko yagiye asubiza buri kimwe mu mitungo aregwa.
yongereyeho kandi ko nta mugamba afite wo kwegura muri aka kazi ati ngewe nzarwana kugeza ubwo amatora kugera ku munota wa nyuma nzaba ngirwana ku cyumweru gacagu ari mu rusengero yasabye mbabazi shebuja William Ruto kandi avuga ko ikibi cyose yaba yaramukoreye akimusabye imbabazi ku wa mbere bwake yavuga ko imbabazi yasabye zidasobanuye ko yemera ibyo ashinjwa Ruto ntacyo aravuga ku mugaragaro kuri iki gikorwa cyo kweguza umwungirije ariko kandi ntangiro z'ubutegetsi bwe yumvikanye avuga ko aza atazigera na rimwe yandagaza umwungirije ibyo avuga ko yakorewe n'uwo yahoze yungirije Uhuru Kenyatta Gacagua uva mu karere ka Mount Kenya hagati mu gihugu habarizwamo amatora habarirwamo abatora benshi avuga ko abafashije Ruto kugera ku butegetsi mu matora ya 2022 asabye abo mu karere yageze yatsinza iyo matora asabye abo mu karere atuye aturukamo kumutora uyu mugabo kandi nuwo mu bwoko bw'abakikuyu banyamwishi muri Kenya aho Ruto we akaba ari umukarenjine wo mu bwoko ahanini buba mu gace ka Rift Valley mu burengerazuba aya moko yombi arashyamiranye bikomeye nyuma y'amatora yo mu 2007 ubushyamirane bwatumye abantu bagera ku 2200 bicwa mu gihugu mu 1989 nibwo witwa Josephat Karanja wari vice president wa Kenya yeguye mu mwanya we nyuma yuko inteko mu nteko hari hagejejwe ingingo isaba nanone kumwegura kumweguza icyakora we aratanguranwe yegura mbere yuko inteko imweguza Reka ku murongo wa telefone nanone tuvugane na Professeur Maronga Pacifique ibyo muri aka karere arabyumva cyane byagera ku byo muri Kenya bikaba karusho nk'igihugu yabayemo kandi yakoreyemo akazi Professeur Maronga Pacifique mwaramutseho Arayilawe Namahoro Andahoro gusa Professeur na mbere yuko twinjira mu nteko na gahunda bafite yo kweguza rigati gacagua muri Kenya hari kiye kibazo gituma batekereza ingingo Nagira ngo yaba wowe n'abadukurikiye tubanze twumvikane neza yego ikibazo cya gacagua ntabwo kije none yego wari ubivuze neza politiki zo muri Kenya zigenda zishingira ku moko yabo yego ariko icyiza kikubamo ntabwo biba ibyo kwicana ahubwo bintu bya politiki y'umutegekere n'ubuyobozi ishingiye kuri mu kwiyamamaza mu bitungo muri politiki zisanzwe z'igihugu kubera ko harimo amoko umuntu yakwita atanu yego akomeye ari akomeza ahura n'ibyo bibazo cyangwa se agabanya cyangwa se yongera ibyo bibazo yego ubwoko bwa mbere nuko abiri bivuze n'ubwo abakikuyu kubana mbere mu gihe cya independence ari bwo bwoko bwa Jomo Kenyatta n'abari yawumva n'umuhungu we n'abakibati n'abitwaga ba Charles Tonto n'abandi icyo gihe yego akaba rero ari bo bumva kubwira ngo bamuririya aho bita mu mirima ya Mount Kenya ubundi kandi ni benshi cyane kuko batuye ahantu bita Kiambu ahitwa Nyeri ahitwa Murana aho rero niho mukiri Kenya buri bwoko bugiye bufite ahantu habwo ubwiyo uvuye mu byo twakwita Kikuyu Land cyangwa se igihugu cy'Abakikuyu aho ngaho bavuga ukaza mu bundi bwoko rero bw'abajyaruwo ari bwo nabo bwitwa bariya wumva ba Raila Odinga na se witwa Jaramogi Oginga Odinga nawe wigeze gukomera cyane muri icyo gihe cya Kenyatta n'umuntu ku wa kabiri n'abitwa ni benshi bagize hariya noneho ubwoko bwa gatatu bukaba hagati y'abakamba bariya witwa ba Kalonzo Musyoka ujya wumva akaruga Musyoka bakomeye cyane muri politiki zo muri Kenya n'abitwa abo bo kwa Witangura abo bandi n'abandi babitwaga babaruya n'abandi ni benshi cyane abaruya nabo bagenda bagira umubare munini mu buyobozi bwo muri Kenya abo rero ni ariko ubwo noneho n'abakarenjine rero wari uvuze
yego aba karebyine rero nabo bagiramo burya nabo bagiramo nibitugabo kuko harabo bita bakarenjine babanandi n'abakarenjine bakitsigis n'abo aba rero nabo bagenda bagiramo ibice byabo nacyo gituma buriya wumvaga rutonda we rugiye guhamba iki gice cyane bose abakarenjine uziyo bigeze nyine ku bwoko barakigikirana ariko nabo ubwabo bafitemo aho bagiye batandukanira n'amatiku yabo asanzwemwe iyo bigeze muri politiki rero urumva ni umubare munini buri wese agenda ashakisha uwo yakwiyungana nacyo gituma kuva kano ariyo yari yadomoke yatanu kano wumvaga yari imeze za tanu yo muri Tanzania n'ahandi zagiye zisenyuka ariko hakazamo muzita za orenji izandi byose bigenda bishingiye kuri iyo politiki yo kuvuga ngo njyewe ndashaka abantu abakigikira bave hano abandi bave hano nacyo gituma no mateka yabo abanyaruhugi barize cyane abo bantu aho toroyikici arapuboye w'umukarenjini wa mbere wasimbuye ndomoke yata nawe yatangiye kubazamura cyane hazamo bo bagiye babaminisitiri mu bubanyi n'amahanga ni benshi abajyaruwo nabo bakazamo bitwa uko n'abandi benshi niko rero ejo bundi aba bakiri batoya harimo Uhuru Kenyatta wari perezida yungirijwe na Ruto batangira barebereje ko bazajya bashyigikirana barida y'ubumwe nirangira Ruto rero ntiyashyigikira bambe ntiyashyigikirwa n'umuhungu wa Ndomo Kenyatta ariwe witwa Uhuru Kenyatta Uhuru Kenyatta agashaka noneho gusa n'ujyana amajwi ye kandi uyishyigikira Raila Odinga wiyambagaje kenshi cyane gerageza byanga agenda agaruka byanga yego ubu ngubu akaba ahubwo ageze noneho avuga ko ashaka kujya kuba perezida wa Afurika New African nabyo bifitemo ibibazo bikomeye cyane iyo rero urebye iyo ugiyemo ukagenda usesengura ikibazo kirimo aho ngaho yego kubera ko nk'ejo ubundi Ruto nyine yahuye n'ibibazo aniyamamaza urabyibuka abantu bati ntabwo yatsinze amatora ahubwo yatsinzwe na mujyaruwo Raila Odinga abandi bati Uhuru yagambaniye Ruto ntiyamushyigikira kandi yari yamwungirije bari babifitanyemo amasezerano biba byinshi ariko Ruto akavuga ati njyewe reka mfate Gacaguha kuko ni umukikuruyu kandi yamufashije kubona amajwi menshi cyane muri ibyo bice nakubwiraga byo muri Mount Kenya by'abakikuyu nyine nakubwiye za Nyerere za Muranga za Kiambu n'ahandi ngaho ngaho noneho rero bitangiriraho ntibumvikana kubera ko Gacaguha biriya baburega by'amafaranga urebye mu by'ukuri niko kumurenganya kuko biriya bisobanura byumva n'abariya abanyapolitike bose bo muri Kenya bose ni abakirere cyane ari bahimba amafaranga menshi cyane bagakorana n'ibyashara byinshi abakikuye ibyo rwose wagira ngo biri mu muco wabo ni nacyo gituma ubumwe babushyiraho cyane biriya by'abariya basore by'abagenzi yego bavuga ko yagiye ashyigikira ariko mu by'ukuri urebye bariya basore bariya bagenzi bo bashakaga guhindura ibintu kubera za ruswa kubera ko amafaranga menshi ubukene n'ubukire bitandukanye cyane abakene usanga bameze nabi cyane muri Kenya ariko bakire bagakomeza bakira cyane cyane baba bakikuyu batagiye na kera bafite amafaranga ibigaragara ni uko nta jwi ry'umuturage riri gusaba ko abangamiwe n'imitegekere ya Rigathi Gachagua Inteko Ishinga Amategeko iri kubahiriza icyifuzo cyane nibyo nakubwiraga n'amatiku ya leta n'amatiku y'abanyapolitike yego urumva umwe wese Ruto aho aziyemo abonye ibintu bitangiye gukomerana yego kubera ko ubwo ari Raila Odinga yaramutwingaga n'abajyaruwo n'abandi
Mumisi y'intangiriro y'imyigaragambyo ya ruraro rubyiruko rwamagana gura mushinga w'imari wa 2024 hakunze kumvikana mbere yaho hari humvikanye rigati gacaguwa ari kujya kuri ya musozi wabo wa Mount Kenya aho bavugaga ko ibikorwa remezo biriyo byakagombye kuba byikungukira mbere na mbere abaturage b'abakikuyu batuye hariya ariko ngo Perezida Ruto akaba yari yaritambitizo nyungu mu gisa n'agahimano ka kuba ari ex-presida yari asimbuye Uhuru Kenyatta ntago byabivuze ko nubundi ibyo bishobora kuba ari izingiro ry'ibyo bapfaga ntabwo beke kuko ari Uhuru Kenyatta ari na gacagwa ari na Ruto ubwe abo n'abantu bari bafaranga benshi cyane ariko tubifatiraho ngaho uleje ko na mbere amatora ya mbere ya yataraza ayatangiye mbere yarimo bari abaruto 2007 barimo barayira hari mu 2007 babambagaye mu rukiko mpuzamahanga kubera ko byari byanganye n'ikibazo cy'abanyaruwo n'abakikuyu
Yego. Ikibazo cy'amafaranga rero bari abasore babagenzi biriya myigaragambyo hari ukuntu Gacaguwa nawe atabyifashemo neza kuko ntabwo yagiye ku ruhande rwa Rutongo yerekane ko ikibazo atari ruto ahubwo we abantu nyine bakamushinja ko yasaga nkaho ari we wabyegegeje ndetse ko yaba yashyize amafaranga muri bariya bagenzi ariko si ibyo kuko bariya basore bariya bigaragambyo bafashe urutonde rw'abantu bose bari muri guverinoma ya Kenya bagenda bakwereka buri wese ukuntu ari umukire afite amafaranga n'ukuntu batumva ukuntu ubukire bw'amafaranga menshi cyane ngayo uko yabonetse ntabwo rero ibyo byagaruka kuri Gacaguwa ntabwo byagaruka kuri Gacaguwa nko ku giti cye icyo ni kimwe kizwi ikindi kizwi twese tumenyereye ntajye wakoze ntajye ntamubona bahiyo igihe kinini nuko abajyaru abakikuyu n'ubundi hari ukuntu kuva na kera kuva independence na kare yabo bafite icyo kintu cyo kuba bararwaniye cyane independence mu gihe cy'amahumaho n'ibiki ariko n'amafaranga ukaba barayigerageje amafaranga cyane bitagiranye n'ukuntu abakire ibigo by'abana b'abasore muri uyu mujyi bajya bavuga ngo abakire si abantu abakire nyine iyo bigenze no mu kinyarwanda barakubwira ngo abantu abakize iyo abantu bafitanye ibintu nk'ibyo urebye nka ibyashatse kuba muri Kenya urebye inganda urebye ubucuruzi yambukiranya n'imipaka niyo wajya mu Rwanda niyo wajya muri Tanzania niyo wajya hehe waba uzasanga benshi basohoka bakajya hanze muri za Amerika n'ahandi bakora ibyashara n'abakikuyu icyo rero ni nacyo nawe ari nk'ikibazo kikwereka ko ugomba kwitondera cyangwa undi muntu wese agomba kwitondera kikwereka ko urutonde ntabwo byamuhira aho kino kiva n'ibyo byaca mu mategeko birashaka ngo abantu bagaragaze neza yuko Gacaguwa ari umuntu w'umunyamajyanga cyangwa se ibyaha bamushinja kuko ari byo ariko banabimushinja ugasanga bimugira ingaruka no kuri buto kuko urumva ndaguhaye amateka yabyo n'ukuntu bimeze ubukenyata urumvenekenyata yari icukekeye ariko nawe yabyifashemo mu buryo adashaka kubijyamo ariko azi neza aho ruzingiye kuko ikibazo cyane gitangira kuri we mu gushyigikira Raila na Raila guhora ashaka kuzamo ariko ikibazo cy'amafaranga n'ikibazo cya ruswa n'ikibazo cy'abagenzi ntabwo ibyo ngibyo ari cyo kibazo kirimo ahubwo ibibazo ni byinshi n'urusobe rw'ibibazo biri mu Kenya muri urwo rusobe Professor muri iriya guverinoma nshya William Ruto yashyizeho nyuma y'iriya mu gihe kiriya myigaragambyo hari abo yakuyemo ariko abashya bagarutsemo ku bwiganze bari abo mu ishyaka rya ODM rya Raila Odinga ntabwo ibyo ngibyo ntabwo abo bantu bagiyemo bamwe bakavuga ngo ni ugucecekesha Raila Odinga ntabwo ari wo musaruro wo kuba uyu munsi Gacaguwa yisanze kuri scene politiki ari guhangana wenyine ari nayo mpamvu ubona bamurushije imbaraga ibyo uvuga nibyo ntabwo abantu barabibona kandi biragaragara urabona ko Ruto yari yamaze gusa n'ushigishwe n'iriya myigaragambyo ariko kandi abigaragambya nabo nyine bavuga berekana nyine uruhare rw'abo bantu bose bari muri guverinoma ariko aza gusanga ko uburyo bwasa n'ubugabanya ikibazo ari ukugabanya kutumvikana kwe na Raila Odinga kuko yaramubereye nabi Raila Odinga bavugaga ko bamwibye amajwi ndetse n'abariya bantu uriya mwundi wapfuye wari umukuru w'ingabo generali Ogora bakavuga bati aba bantu baratwanga aba bantu bararwanya icyitwa umujyaruwo bikazamuka bigaceceka kuko nicyo cyiza cyo muri Kenya birazamuka abandi bakabijyamo noneho bigasa n'ibiceceka ntabwo bijyaho kwicara uzibye ko byari bigiye kuhagera mu gatora y'ubushize kwari n'abatse bajya za Uganda n'ahandi ni n'ikibazo gikomeye cyane kuko ntabwo waba uri umukikuyu ngo ube muri za Kisumu mu gihe cy'amatora no gupfa wapfa baguhitaga rero cyangwa ngo uhagere n'inzira nzima zisa n'izazibye ntabwo niko bakora kuko abajya ari we bazamutse bazamukira rimwe
Professor Dusoza inteko yamaze kwemeza ko Rigathi Gachagua agenda Sena niyirindiriwe ntabwo haramenye umwanzuro wa Sena ariko abantu bakavuga bati probability nyinshi nuko Sena nayo itari buryo kubiri n'inteko ishinga amategeko ingaruka zishobora kubaho mu butegetsi bwa Ruto ndetse no mu byoborere muri systeme politique ya Kenya iraza gutuma iragira izihe ngaruka yego bitte mwongeye yego nibyo nakubwira kandi byo nari nsoresheho yego abanyakenya n'abantu bateye imbere muri ibyo byose byo kwisanzura n'amategeko byadushya kugira ngo ndebe nsabye yuko abasenateri bashobora kumugira umwere yego kubera ko kugira ngo bajye gupinga ibyo inteko ishinga amategeko yamaze gufatiraho umwanzuro nabo nibo babo bya bindi bagenderaho nibyo byego by'amategeko ariko bishingiye ku miterere yabo twavuze haruguru sobanuye neza biragoye rero kugira ngo bavuge ngo icyemezo bagihindwa gusa icyiza muri byo ni uko ibintu biba bigiye hanze ubwo ibyo bintu byose biba bigiye hanze inzego zindi z'ubucamanza abasirikare inzego z'ubucamanza inzego z'ubutabera muri rusange n'izindi muri iby'abasomyi nabyo biba bifitemo ukuntu abantu babibonye icyo rero n'abaturage n'umujinya w'abaturage kuko abakikuye ubu hari ikintu buriya ntabwo upfa kuba hatangiye kuzamo amarangamutima ashingiye kuri ibyo nabyo ni ukubyitondera ni ugutegereza tukareba aho rugana ariko uko byagenda kose Ruto nawe afite n'ikibazo gikomeye cyane. Professeur Marunga Pacifique, reka tubashimire rero ku mwanya wanyu ndetse no kudufasha kumva ibiri kuba muri Kenya by'umwihariko aho Inteko Ishinga Amategeko yamaze gutora yemeza ko Rigathi Gachagua Vice President yeguzwa kuri uyu mwanya mu gihe hakirindiriwe umwanzuro wa Sena kugira ngo bibe birangiye Rigathi Gachagua avuye ku mwanya wa Vice President wa Kenya. Nakoze cyane Professeur. Urakoze nawe witeka kumwenyura. Yego. Ha
ni professeur Maronga Pacifique ibyo muri Kenya arabizi neza kuko yabaye yo yakoze yo nk'umwarimu wigishaga muri kaminuza yari professeur rero nanone reka tubabwire ko ubwo nyine no kubitegereza ibindi nabyo tukaza kubabwira uko byagenze ariko mwaho ngaho president wa Sena muri Kenya yitwa Amason King yategetse ko nta musenateri numwe cyangwa undi mukozi wo muri Sena ugomba gukorera urugendo hanze y'igihugu kubera ko bagifite gahunda yihutirwa yo gufata umwanzuro ku cyemezo cyo kweguza vice president Dr. Rigathi Gachagua ku mwanya wa vice president wa Kenya muri iyo mbwirwa ruhame yatanze Amason King akaba yavuze ko guhera kwa kabiri ni mu mwibwirize yatanze murambabarira yavuze ko guhera kwa kabiri kugeza kuwa gatandatu w'iki cyumweru abasenateri bose bagomba kuba bari mu gihugu kandi ko komisiyo zose za Sena zibaje zisubitse imirimo n'ibindi bikorwa biteganijwe gukorera hanze y'umurwa mukuru wa Nairobi kubera gahunda yihutirwa yo kweguza vice president bafite iritangazo rya president wa Sena rikaba rya president wa Sena rikaba ryaje nyuma yuko abadepute bo muri Kenya batoye kuri uyu wa kabiri umwanzuro wo kweguza vice president w'icyo gihugu Dr. Rigathi Gachagua umwanzuro watowe n'abadepute 281 mu gihe 41 bonyine aribo batoye bavuga ko bamureka batoye hoya umwe ijwi rye ribimfabusa byari biteganijwe kandi ko president w'inteko ishinga amategeko w'umutwe w'abadepute agomba kumenyesha mugenzi we wa Sena iby'iki cyemezo bitarenze kuri uyu wa kane w'itariki 10 z'uku kwezi mu gihe kandi president wa Sena amenyeshejwe iby'iki cyemezo biteganijwe ko agomba gutumiza abandi basenateri bitarenze iminsi 7 kugira ngo bafate umwanzuro Sena ifite inshingano ifite iminsi 10 yo kuba yemeje niba koko vice president yeguzwa cyangwa agatesha gaciro uyu mwanzuro Dr. Gachagua arashinjwa gusuzugura umukuru w'igihugu irondabwoko no gukoresha umutungo wa leta mu nyungu ze bwite wabiteranya bikagera ku byaha 11 nanone kandi yaraherutse kusaba president William Ruto amusaba imbabazi ko yamubarira ku makosa yose yamukoreye ntamukure ku buyobozi ariko nta gisubizo Ruto yatanze kuva icyo giye kugeza amagingo n'ubu ari cyakekeye muri izi nkundura zose ziri kuba nta wumva William Ruto agira icyo avuga kuri ibi icyakora ku rundi ruhande uyu Gachagua yagaragaje ko yiteguye kwitabaza amategeko naramuka yegujwe ubwo nukuvuga ko nyuma y'inteko ishinga amategeko na Sena wende karamuka ito yivuga ko yeguzwa anguke abanyakenya niko bavuga ati anguka ikizaba gisigaye ni umwanzuro w'urukiko umuntu akabitegereza nabyo akareba gusa ikigaragara nuko mbere gato ya imyigaragambyo y'urubyiruko na nyuma nk'ibyo abantu babonaga ko nubundi imyitwarire y'ibyari bikuba byose mu butegetsi bwa Kenya rigati Gachagua yarafitemo ukuboko nuko munabyibuke nyuma imyigaragambyo imaze gushyuha we yaravuze atari ko we president ubundi gute umuntu president ni gute umugaba w'ikirenga w'ingabo imyigaragambyo nk'iyirinda yiguturikana mu mujyi na Nairobi abantu bagasandara miliyoni bakagera ku rugi rw'ibiro byawe kandi wakira amakuru y'ubutasi ubutasi buri mu biganza byawe bishoboka bite n'izindi mvugo yagiye akoresha zigaragaza ko president atabaye makini ngagenzure ku ruhande rw'akumvikana nk'uri ku ruhande rw'abari abagenzi bigaragambya ariko abandi nabo bakabona ko ututuntu twose umukuru w'igihugu cya Kenya William Ruto yaba bikemuriye rimwe one imyigaragambyo na zirya complaints z'abaturage ziracecetse hanyuma n'uwamuzongaga ari we Rigathi Gachagua n'abavuyemo ibisigaye zasigara bigenzura mu buryo bumworoheye hari kindi se kudukurikira ni ingenzi cyane ariko nayo mahirwe yo kubwira ko abantu bo muri Trust World Paint bari bugusigira inzu yawe amarangi kuva hanze kugera imbere mu buryo ushakamo kandi buberanye n'inzu yawe bikwiye icyubahiro cyahutadi bahamagare cyangwa sobandikire ku butumwa bugufi bwa nimero mvuze hirya muri video ariko nanone niba ushaka interior design kugupangira mu gikoni n'ibikoresho byo mu nzu imbere kugukorera n'utundi tuntu dutandukanye twose tujyanye n'imiterere na jardin bayigukorera buryo bahamagara rero baragufasha nange reka dukomeze dutegura uyu munsi turacyafite ibiganiro byinshi kandi tugomba kubagezaho nakazi dukora dushishikajwe nuko mudukurikira kandi mukabitwereka nitwa bavuga neza Jonathan kugira amahoro.